ukeneye amahoro kugira ngo aho iby'amahoro bibuze ukeneye aho wikinga yurambiye urusako mukomere cyane ni inshuti yanyu Makonda baramukije kandi mbifuriza gukomera mbifuriza kuramba mbifuriza ubutwari mbifuriza kumenya ko muri abantu uburenganzira bw'ubwanyu ndaje no kugira ngo tuganire kuri iki kintu ni ukuri nayo navuze ko ntazongera kukivugaho ikintu cy'ubukigano bunyenduga ariko kwanga kukivugaho ni kuko kugikuririza niko era kugereza imbaraga kwanga kukivugaho nukuraza aho uzahinga n'ubundi bintu byakiza nanduga ntabwo nigeze menya ko bifite imbaraga nk'ibyo nk'izo bifite ubungubu kiganduga ugiye kuyivuga ntabwo ushobora kwirangiza ntabwo ushobora kuyirangiza ariko kandi ni ikibazo cyoroshye gusa aha kaba ariho ugomba kumenya ko abanyarwanda rero bagira inzigo n'uburyarya abanyarwanda bafite inzigo n'uburyarya abanyarwanda kubabarirana ntibishoboka abanyarwanda kwemera ibyaha ntibishoboka muri iki kibazo cya kigana nduga ni ikibazo gisaba kuba ugiye inzira imwe nta kuvuga ngo baranyica nta kuvuga ngo ntiteranya nta kuvuga ngo ndavuga iriye jambo ngibyo bibazo dufite nuvuga anga ku ruhanda barabati oya nuvuga ati reka da akaba ari ikibazo nyamukuru kimwe byose twiri kwa twivurugutamo ngo FPR kumbe kiganduga nibuye ryamaze kugaragara ariko rigihongora amasuka burya yageze amafuni imijyojyo rihindura imijyojyo amafuni ibuye rya kiganduga kiganduga wabyanga wabyemera ni ikibazo bene cyo bagenda bashakisha abandi bakifashishamo kugira ngo kibe ikibazo rusange ariko gifite bene cyo anga tutagiye kubeshya kuba Kayibanda yarishwe no kuba Kayibanda yarananiwe ntabyo nemera ahubwo abavuze ko yarananiwe ni impamvu bashatse kugira ngo bamukure ku butegetsi cyangwa se bamwice kubera ko yarananiwe ariko kunanirwa ntabyo nemera pe
Niba ari umuntu wa mbere wakagombye kuba naniwe atakanatekereje. Nuko Kayibanda yize mu mashuri y'abapadiri akabiharanira agatinda, nta mupapa wakagombye kuba ukiriho. Icyo kintu tugitekereze. Abapapa bagenda bunamye bacumbagira gute bashobora kuyobora kiliziya mpaka akantu kakazipfisha. Abapasiteri b'amadini, abashefu. Ntabwo rero Kayibanda yari ananiye umugambi ukangana kuriya, nubwo kari gafite ibibazo byinshi cyane, ariko nta bantu bari bamunanije kurusha abo bantu bo mu bwoko bungaye mvuze babahagarariye inzego imyaka n'imyaka kandi bashaje. Iyo ni impamvu yabashatse kwisobanura ku rupfu rwe cyangwa kuri coup d'etat ye. Ndacyumva. None ari muri bya bintu nababwiye ko Kigandu aribuye aribuye rigaragara ko rishobora kuzahongora amasuka yose rikagira imijyojyo, n'ayandi yabaye imijyojyo yose yabaye amafuni. Ndababwiza ukuri ko ubu biragoye kugira ngo umenye umuntu w'umunyakuri mubuze kuvugana kuri iki kibazo, kubera ko bwose barabyitwaza. Umunyanduga yavuga ati nyamara bariya bantu bariya Bakiga baratwiciye, agahita akora ikosa ryo gufata abantu bose bo mu Rukiga bose ko ari babi bishe Kayibanda. N'umunyanduga yavuga ati rwose abantu abantu bishe Habyarimana barayemutse, nako bishe Kayibanda barayemutse. Munyanduga akaba ati reka mwikubiye ubutegetsi mwagize mute. Umukiga nawe yahagarara mu buryo bwe avuga ukuri, avuga ati rwose umuntu wa iyi ndege yarahemutse. Munyanduga nawe akaba ati none se mwako mwishe Kayibanda mubi ibintu ahantu bigeze. Urupfu rwa Habyarimana ntabwo rwari rukwiriye, urupfu rwa Kayibanda ntabwo rwari rukwiriye, ahubwo ati iyo bakicira si iyo bakicica. Uwo ni umunyanduga udashyira mu gaciro. Mukiga nawe udashyira mu gaciro ati yaramaze arapfa Kayibanda. Njye nkaba ndi gusaba ngo niyihe nyunguramagambo umuntu yakoresha n'ikibonezamvugo kugira ngo ibi bintu bivemo bicike. Njye niyo mpamvu mbitwara aho ngaho ngo abandi bari kubitwarira. Uwishe Kayibanda abamwishe barahari barazwi, ntibazamera nka babandi b'indege. Ushaka ubutabera ugomba gutanga ubutabera. Abishe Kayibanda barazwi barahari baravugwa. Abo bantu bose ntabwo nemera ko ari Abakiga gusa, n'uwo mugambi uzasangamo na bene wabo na Kayibanda. Ndavuga abo ngabo bo mu gace kandi ugagenda ashobora kumenya uko benshi kose barenga abo 11, abo bicanyi 11 bavuga. Abo bantu kuki mutabada mu rutoki ngo mubaduhereze naho bihije tubavuge kugira ngo Urukiga rushyikire? Kuki yari umuntu ushaka kwiyambika ibibazo byicwa bya Kayibanda kubera ko bavuga ko harimo Abakiga, umuntu akaza nawe agahita yiyambika iryo koti? Ibyo ko bireba babigizemo uruhare, kandi ababigizemo uruhare ariko ntacyo bavuga ntacyo bakumariye. Niba uzi ko hari dosiye, hari izina ry'umuryango wawe riri muri iyo dosiye, ubwo nawe urimo. Ariko abantu 11 n'abagore bawe n'abana bawe na ba nyina n'abandi ntabwo bashobora gukwira Urukiga rwose mubare niba ari Urukiga uko bungana. Abandi bati reka da ati baramaze baracica. Ikibazo cy'uko bahanuye indege ntabwo kigomba kwibagiza ikibazo cy'uko Kayibanda yishwe ahohotewe, kandi iki kibazo ntabwo kigomba gukwira igihugu cyose kugira ngo mako nimvugana n'uyu nguyu mu Bukiga mbe mbaye umwanzi wo mu Nduga
nivugana n'uwo munduga mbaye umwanzi mu ibi ntago byumvikana ndabize ukuri ibi ntago byumvikana nuko umuntu wese wagize uwari mu kwica agomba kubiryozwa ikindi akaba mu matwi y'abantu kubemeza ko hari no uburyo Kayibanda yapfuyemo bwarasobanutse burumvikana ntabyo kunanirwa nababwiye abananiwe ko bakagombye kuba ari bariya nababwiye kandi bajya bangu nibasikirizije ariko niba umuntu ananiwe ninde wananirwa kwiziguruta abo ngabo navuze n'abantu bava mu nshingano zabo ari udusaza baduteba mu magare uwavuze ibyo ngibyo we rero na ya n'impamvu yashatse itumvikana abishe Kayibanda nibitirirwa abakiga bose n'umukiga wibwira ko yari impamvu yumvikana yo kumutandukanya n'abanyenduga yaba ari kwibeshya umunyenduga wumva ko abakiga bose aho bava bakagera yaba ari uwatazi yaba ari uwabonye akumva ko umukiga wese ari umwanzi ko yishe Kayibanda uwo nawe n'umusazi ntabwo wazi ibyo avuga nta munyenduga n'umwe wemeye gupfobya urupfu rwa Habyarimana Habyarimana upfu yishwe dore nguru ibibazo by'abo bagabo babiri nibyo bitugejeje wibeshya ko ashobora gupfobya urupfu rwa Habyarimana yaba ari kwibeshya abari no gupfobya n'urwa Kayibanda ndababwiza ukuri kubera ko niba Habyarimana yarishwe mu buryo bwa kinyamaswa kuriya na Kayibanda akaba yarishwe mu buryo bwa kinyamaswa kuriya nuko abo bicanyi bose bagomba kwegera ubutabera kuko ugenda yoboza ngo munyereke imipaka ndakandagira mu rukiga n'urunyenduga byanduye ko ni ikibazo munyereke imipaka munyereke akayira ngo ndakandagira muri urwo ruzitiro rwose ndakandagira muri ako karere k'imirwano ntabwo ndi kuvuga imipaka y'ubutaka ndavuga imipaka iri mu mitima y'abantu niba udashobora kuvuga ati ibi bimeze uku undi akavuga ati ntabwo ariko bimeze kandi ibintu byarabaye iyo yavuga ati ibi ngibi ugahita wibasira n'uwo basa wese n'uwo biteranwa amazina iki kintu kigomba kurangira ndababwiza ukuri ko naje kwinjira mu kibazo mpitamenya ikibazo cy'uko tudashobora gushyira hamwe ngo turwanye kariya gatsiko namenye impamvu wari uzi ko ibi bintu birimo mu mitwe y'ingabo ati makoti wowe uri muri ntuze uri muri FRN kandi FRN uzi ko ari yashenye FDR maze wari uzi ko FRN ari umutwe w'abanyenduga gusa kandi tukaba tuzi ko ibyo bintu utabibamo mbabwize ukuri by'abanyarwanda birenze ukwemera ntabwo nari nzi ko iri tika ryo ryinjiye mpaka abantu bakitandukanya bakagambanirana uyu munsi bikaba bigeze uko bimeze uko nta mafaranga dushobora kuguhereza yo ujya muri FRN iyo ngiyo niyo banyenduga banga bakiga makoja muri FDR FRN ni abanyamatiko mako ntukavuge ngo ari bitware na Bantaganda ntukavuge Ntaganda ni umuntuzi ni umunyenduka ntukavuge ngo ari bitware ni umukiga mbabwize ukuri ikibazo kirahari kandi kiracyakomeye pe kirahari kandi kiracyakomeye